Yes, ni half time rero nk'ibisanzwe twari tumaze iminsi tutaboneka gukora ibibazo bigiye bitandukanye, ibibazo by'uburwayi twarwariye rimwe. Kubera ibintu bijyanye no guhindura ikirere cyarahindutse, ivumbi ryabaye insazi. Ariko twagarutse dushima Imana, ubwo abadusengeye mu Imana ikomeze bahezagire, bavuze bati bagiye byadufasha namwe, ubwo turakomeza kubana nyine nta kundi. Uyu munsi rero dufite ikiganiro kiri special, ni special box to box, turi kumwe n'abantu babiri hano, turiye kuganira nabo kugira ngo tugire ibyo twunguka bigiye bitandukanye. Yes, aha rero tujye gukora ikiganiro ni kuri Shiba Hotel, ni hotel ifite service n'ubundi zisanzwe za mahoteli, murabizi ni bari accommodation, aho kurara, ibyo kurya, kuba wakicara ukaruhuka, naho dukore interview umuyaga bari wose nta bushyuhe baba buhari, nta kurindira ngo za ventilateri, hari piscine nubwo zitaratangira gukoreshwa kubera COVID, ariko ni zinafunga n'ubundi irahari, abantu bazakomeza kuzikoresha. Ni mu Kiyovu rero, iri ku muhanda, ni mu Kiyovu, iyo uhageze uhita uhabona byanditse ku muhanda ndetse no hejuru biba bigaragara, ukaba wahajya kugira ngo baguhe izo serivisi zose zigiye zitandukanye zijyanye n'amahoteli, kugira ngo nawe ube umusirimu nk'uko turi muri 2020. Yes, nk'uko mubibona rero nari maze kubibabwira, hano nicaye hagati y'abagabo babiri, ntabwo ndibuze kuvuga ko ntabwo ndibuze kumera nka Yesu wavuze ngo ndi hagati y'ibisambo bibiri, ahubwo ndi hagati y'abagabo babiri. Abenshi murabazi, sindi buze kuvuga ngo ni bande, ndatangira mbabwira ubwo mwemuze kumbwira muti wenda siko twitwa wenda wabeshye. Uhereye ibumoso bwanje, ubwo ni iburyo bwanyu mwe mudukurikiye, mafite umugabo bita Rwibutso Claver. Rwibutso Claver muramuzi, yaciye agahigo kuko bari we mutoza w'abana wakiri umukinnyi w'igihangange, ari kumwe n'abo bana, yitwa Rwibutso Claver. Rero bimeze bita wa mugabo? Tumeze neza. Ya kipe ya David Luiz se imeze fresh ubu ngubu nta. Ya imeze neza, ariko kubera icyorezo cya corona virus kumva nango turi gukina, ariko abana bameze neza, barabyibushe naho urabyumva. Ya bivuze ngo umunsi mwatangiye imyitozo kitwa fitness kizagutwara nk'amezi abiri. Birumvikana. Birumvikana. Kwenye ngenda mbasura mu ngo zabo tukaganira, ako barabyibushe kweri kweri. Ariko corona ngo hari benshi yabyibuhije, hari nabo yananutse ibibazo byiyongere bakananuka, byumvikana ko hashobora kuba hari n'abana banantse ubu ngubu. Njye aho maje gusura nyine bose ubona barakuze bakanabyibuha, ntago wenda mu bandi ntari nageraho. Nabonye uko bimeze. Wenda kujyanye na David Luiz uraza kutubwiraho gato. Iburyo bwanjye rero cyangwa se ibumoso bw'abadukurikiye, mafite undi mugabo bamwita Ishimwe Olivier, ariko yitwa Demba. Sinzi niba wenda bararimwitse wenda kubera ko atsinda ibitego cyangwa se ashobora kuba akina, cyangwa se niba yarabyandikagaho ku ishuri kuri kaki. Ishimwe Olivier. Ubundi Demba byaje bite? Demba nagiswe 2012. Kicyo ibaye mu gikombe cya Afrika, Demba bameze neza cyane, akinana na Newcastle. Mwarimu rero wanyigishaga nyine kwa kimibare ntari nyiza, akaba ati nubundi byose byaranze. Ati ubaraye ureba Demba. Ikibazo kinaniranye rero akaba ati Demba bajye imbere nyine bizamuka, kuko ndavugana niba ari inyise ubwo nyine bigumuka nguko. N'abantu benshi ni naryo baza kenshi. Kubona n'ikibyiniriro nitwa Byemvene. Ariko nta muntu urizi, na abantu benshi barizi. No mu rugo bageze bareka kuri impamagara bakamagara Demba. Abantu benshi bakagira ngo wenda ni uko kuri umuntu afana ikipe, ariko nta nubwo na ikipe mfana nyine. Ako Demba banahise mukunda cyane. Bivuze ngo Demba abantu bamenye ko ryaje kubera uburyo ki wagoranaga n'imibare. Yes, uyu munsi rero tugiye kuganira n'abagabo babiri, tugiye kuganira ku ngingo imwe twihuta cyane kubera ko habari gahunda nyinshi tugomba kujyamo zitandukanye. Demba bana Claver, umuwe tayari tugiye noneho gukoresha mu mutwe cyane. Ibitekerezo umwe mutekereza ku mupira hatagira umurwango ngiye kuzana imibare, Demba bashobora guhita avuga ati ngize gahunda yihutirwa. Hari iki ngingo ihari ivuga ngo mu Rwanda duhora turira ko hataba development y'abana. Ariko wazenguruka wareba ibigo byo byagiye byandikisha, wareba ku uburyo wenda amakipe agende yandikisha, ugasanga ari n'amakipe y'abana hari menshi cyane. Ugasanga hari aba mu ijabo, hari abatabamo, ariko ugasanga kuri ku bibuga bigiye bitandukanye usanga hari abana bari gukina. Donc dufite liste ndende y'abayobozi b'amakipe y'abana.
ariko iyo baze wenda nko myaka 3 urarero ugasanga uvuga ati se niba intare zizamuye umwana ejo kumva ngo umuntu avera muri la jeunesse y'icico cy'akabiri ejo kumva umuntu ngo ikipe yaguze umuntu imuvanye muri vision ejo kumva umuntu ngo yavuye ngo muri centre wenda centre ntago zikunze kuzamura abantu undi kumva ngo avuye muri kwa vigure undi kumva ngo avuye he ariko ugasanga za centre duhora twumva duhora tubona abanyirazo bazipostinga tukabura umwana numwe wazamutse ejo tukareba tukumva mu ikipe ya peri ngo bazamuye ngo umwana w'umuntu ari ariko tugasanga wa mwana muri academy ntawe ejo kumva wenda ngo ikipe ngo yanyagatarengo yafasha abana ngo mu mirenge kagame cup ariko za centre zakira mu ruzi nta mwana urimo Claver nawe uba muri iyo kategori y'abantu bazamura abana twabonye abana w'Eric David Luiz birabivuze ko ntago ari bari ufite gusa ubwo ni selection wabukoze uvuga ati singiye kujyana umwana uri butere jongera amasegonda birakagwa yicaye wajyanye abana bari kuri calibre siko bimeze icyo kibazo mvuze cyabakinyi duhora tubona abana babyeyi bajyana abana mu masantre ariko imyaka ikabitani kabitatu ntawe tubona uzamuka icyo kibazo nawe urakibona ese abo bana niwe ukibona bajya he Sandamu murakoze kuri icyo kibazo mbajije mbere na mbere ndabashimira kuba ari twe mwabashije guhamagara hari abatoza benshi mwakagombye guhamagara ariko kuba ari njye mwabashije gufata n'iby'agaciro kuri njye so icyo kibazo warumbajije wenda ndahera kuri buri club cyangwa se centre cyangwa se umuntu wese ufite ahuriye n'ibya sport mbere na mbere buri wese afite filozofiye we cyangwa se vision yiwe so ngarutse wenda ho gatoya nk'umuntu wagize amahirwe wenda yo kujya mu Budage hari byinshi nabonye hari uburyo bakora sport organization ibintu byakuntu biri ku murongo kipe wenda nka club iri ku rwego rwejo kinda Bundesliga ikaba ifite abana bari hasi gwa ku myaka 6 kazamuka kubujyo iyo bageze nk'ikibazo baragenda bagafatamo umwana so byo nagiye mbibona ariko nanone bakubwira ko gufata umwana muri centre cyangwa se junior ya club runaka ntango biba bivuze ngo umwana azazamuka kinini yo club cyangwa se ngo azakinire national team so ubundi sport muri rusange cyangwa se football bakubwira ko akamaro kayo umwana ashobora kuba afite talent cyangwa se umwana afite kuba urabizi sport umuntu ukora sport hari ibintu byinshi cyangwa umuntu nanone ndabivuga nk'umuntu nanone wize sport muri kaminuza physical education sport akamaro ka sport umwana niba afite talent no kudevelopa talent y'umwana ashobora kuzamuka iyo mpano yakayigaragaza akaba yafasha club runaka cyangwa akayafasha national team y'igihugu kiyo ikindi nanone umwana ashobora kuba iyo atayifite ariko turabizi ari ibigwara biba biri hanze za kanse za diabete obesite mubyibuho muvuduko w'amaraso gutembera kw'amaraso umuntu ukora sport ibyo bintu byose mvuze bishobora kuba bitapfa kumugeraho nk'umuntu udakora sport so niyo mpamvu rero nakubwiye ati biterwa na vision ya club cyangwa se ya centre cyangwa se academy runaka biterwa na philosophy y'icyo kintu niyo mpamvu rero njye ntabwo njya mu bintu byinshi cyane niba tuvuga wenda urugero APR ifite academy kayo ifite intare iyo bashatse baragenda bagakuramo umwana cyangwa se bakagura no ku ruhande ni philosophy yabo niyo mpamvu rero biterwa na filozofi ya ape nanga uzasanga ariyo filozofi ya Rayon Sport filozofi y'agaciro nanga ariyo uzasanga y'agaciro Football Academy nanga ariyo uzasanga ariyo filozofi ya Sante runaka niyo mpamvu biterwa na filozofi ya iyo centre cyangwa se iyo club runaka ya ndumva ari ibyo nakubwira nanone ikindi warumbajije ese abo bana bajya he so umwana yafite impano bien sûr akeza karigura agomba kugira ute agomba kuyigaragaza ariko nanone hari nibindi bitu biri barriers nko muri iki nk'imbogamizi muri iki yes nzitize muri iki gihugu cyacu urugero wenda ndarutanga nko mu gaciro equipe yanjye urabizi ko twakorera kuri cya kibuga cya Fegwafa biba ngombwa ko kivaho haza
ni igikorwa cyiza buri umwe wese yishimira ariko wenda iki imbogamizi twahuye nacyo nayo nuko nahandi hantu twese tubona ko kamwanya hasimbura icyo kibuga niba amenye nakubwiye ngo biterwa na filosofie ya club runaka cyase centre runaka cyangwa se institution iyobora icyo kintu runaka mu gihugu nuko uvanga ngo niba twarahavuye tukabura handi twerekeza tugafata igihe kinini cyane hari abana nari mfite produit nagomba guhita nzamura deuxième division ariko abo bana babonye ko nyine wenda tubuze ikibuga ndimo tugishakisha nka komite gitinda kuboneka abana twiriturwa barabivuyemo babivamo bigiye bamwe babaye aba fashion abandi basigaye bakora utundi turimo nyine twagira ute twabahesha amafaranga kandi abizi football sadamu nuko ubugomba kwizirika no kwizirika igihe kirekire ugategereza bikazaza ubwo kumva bamwe nabafashe ndabigisha vrema nkakira giye abana benshi cyane bari under 17 under 18 hafi ya bose nabatakaje ubabo abo nsigaranye ni babana ba 15 ba b'imyaka 12 abandi ukumva nanone bari muri iyo myaka 15 ayo nsanga natakajemo bamwe bahinduye makipe kandi none umwana agomba gukina aho shaka wenda amahirwe namfite ndukongiye wenda mbe mfite ibyangombwa byabo barandabareka bakagenda ubwo yazagaragaza impano ye ubwo nawe ukadeklara nyine so ubwo ni ukuvuga ngo izo nazo ni izindi mbogamizi tujya duhura nazo abana bahura nazo ugasaba mwana afite vision yiwe wana mission ye arayifite arahantu afite intumbero yo kuzagera ariko hakazamo ka kantu gatuma atihangana ngo avuga ati ndihanganira ibi bintu bibayo nanone ikindi urareba wenda ni umwana yamenye gukora ku kibuga cyiza tapi synthetique ukamujyana ku bibuga by'ibitaka by'imitsina cyo gi umwana arakabate kundi ibintu ndimo ni ibiki football iravuna iyo udafite kwihangana wita uba flop ugahita ubivamo niyo mpamvu rero ibyo izo nazo ni imbogamizi umwana bamwe babivamo abandi bafite umutima w'ubugwanyo gukomeza bagakomeza abandi wenda bakabivamo ejo bakagaruka so ni ibintu duhura nabyo no mu buzima busanzwe ya harakoze cyane Claver ku gitekerezo duhaye kuri ingingo Demba wabyumvishe ko burya twibyo twa twivugisha bitandukanye nk'umunyamakusha kumva ngo se ngabana ngo kukingo bajyahe kukinyine ngo badashayininga cyane ariko urumva ko umwana ashobora kuza iwabo wenda kuvuga ati umwana wacu twamubira mu byaya yagize imyaka 3 ariko urushi ariko yinganya ibiro bye bije hafi kuruta ibya nyina cyangwa ibya so umubyara kavuga ati reka tumushyire Claver amukubite fitness umwana gumane ya physical appearance nzima Demba icyo kintu icyo kintu urakivuga iyi ku ruhande rumwe nyine urumva hari navuga ko ntago ndi butinda hari banyira bayazana wenda nyira bayazana ngo ni impamvu bitumye ikintu kitagenda ko byakabaye bigenda kuba nyine uwo mwana adakomeje umupira ku ruhande rumwe hari uruhande rw'umwana kandi abana bura buri generasi igira abana igira nyine abana nyine si cyane imyaka niba tuzi ko ari abana bazamutse wenda ari ba Olivier Karekezi ushobora kwibaza impamvu nyine atarekuye kandi akina ku itaka none ukibaza impamvu hari umwana urekuje cyangwa ugakure kuza nyine uretse umupira kandi bo yari afite nibuga byiza wenda kwa bagihinduye ariko nyine akahita bireka nuko bivuga yuko hari ubundi hari ubuso yindi yabayeho hari ubundi buryo buhari bwo ku mwana yari ku mupira akagira ikindi akora cyangwa urukundo rwaragabanyutse mwana ashunguye tubibona yaba abantu bakiri umupira kuri rwo hejuru yaba nabo bantu umva nyine urukundo ruragabanyuka kandi isi nyine hari byinshi umuntu yimukiramo cyangwa se abantu bimukiramo bitewe n'isaha igeze aho ni ku bandi bana rw'umwana ku batoza nabo nyine hari uruhare nyine wabagaruka se bavuga uti abatoza wenda batanga inyigisho zidahagije se gukonvenka umwana ntibiba bihagije kugira ngo umwana umwereke ko urwo rukundo bishoboka cyangwa se bigira ibyo ariko nyine mfatira nk'urugero wenda nko kuri Kanizi uriya mutoza wa Junior yamukura mbere ko nyita utoza abana bato bamukura nk'iyo wasangaga aganiriza abana kubwiraga ati we ibi wigira ntago bishoboka ngiye navuye ahiga ngo yavuye heda ngo navuye inyuma iyo hantu yavuye inyuma yanditse hane cya gitabo yize ati umupira twakinaga wari mubi kuruta uko byakabaye bimeze ahubwo ngiramo akabaraga ariko noneho agakoresha ingero nyine abwe ibyo kubwira abakoresha ni ingero z'ibyo byamubayeho
urumva nyine afite we inararibonye n'icyo kugira koko yahuye nabyo ucyo ni cyambere cyuko ushobora gutozwa n'umuntu nyine agakonfeka ku buryo budahagije cyase akakwemeza ku buryo budahagije akwereka ikiza cy'ibyo bintu akenshi turebana no mu ishuri mu byeyi umwarimu araza avuga ati nutiga bizagenda kujye wiga gusoma wigarutse wanga nyine kugira cyagiye umwana abona ko nabundi buryo buhari agakina umupira ku neza no ku nabi urumva ni ibintu bibiri bibaho ariko navuga ko byose biterwa nuko iyo amahitamo aruse umupira cyase igikorwa akoraga n'ubundi urakireka nkuko umuntu ashobora gukora wenda kuri itangazamakuru ariko akahitamo na kwenda ari inzira igoye yabura umuntu muri inyuma umubyeyi se umubyeyi inshuti uwo mutoza kubasanisha wenda nabo bantu babaye successful ubona ko binagira ingaruka z'uko abantu wenda babaye mu mupira aha basa nkaho bigira inyuma bajya inyuma nk'ubu ngubu munyaneza juma iyo umubwiye kujya kuri stade ya mukura mwaserera kandi yarabitangiye ariko noneho ubwo urumva n'umwana wese yamubwira ngo iki anamubonanye baro bya bibazo nyine hari ubundi bibiri yari urunuguru hererekane kandi akantu gapfira ku kintu gito kuba nyine nabagize uruhare mu mupira cyase abafite inkuru zo kubara kuba bari inyuma nabyo bitera umwana kuba atagira motivation nabakarabe rero bakaza bakitanga agakubitiraho nyine ayo masomo ariko amasomo akayabwira umwana natana uri bubwirwe ibindi urumva nyine bari uguhangana umwana umufite wamurekuza akagenda akaba umuhanzi se cyangwa akahita mu bitabo bya comptabilité se amuha ubundi umwana nyine ararerwa guhera hasi kugera hejuru niyo mpamvu abo tubona babaye successful se cyangwa abandi bana wenda bibura ibona ko ni ikintu baba barinjemo bari seriye ugasanga nka guri n'udatunze imodoka se imyaka 15 bakamuha imodoka y'akazi bakamubwira ko ari akazi imyaka 15 umubyeyi usanga ubona ko nyine agaciro k'umupira karamenyekanye kubera ko harimo amafaranga ariko ayo mafaranga uburyo aboneka amahe n'igihe umubyeyi akubwira ati ibi byihorere navuga ko habamo n'ikibazo wenda cyo kubura gisunika cyangwa se kurengera mu gihe umwana ageze ahandi ugasanga umwana avuye mu mupira kandi yari afite n'imana arakoze cyane Demba ba Claver niwe tujye kugarukaho akenshi iyo nganira n'aba kuko njye burankunda kuganira n'abatoza b'abana kuko buriya nibo akenshi usanga baza amateka y'abakinnyi n'abanga batoba dufite agahita avuga turi ya shati uzi ukuntu twapfaga kuri akuntu atangisha pasi agatsinsino urumva Baptiste Kayiranga nawe avuga ati agitoza muhajiri muri kivuga ngo ati niko sha agatsinsino kagira amaso sha atanze nka pasi nabi cyangwa ushaka kubutirisha agatsinsino bikanga ariko ugasanga abatoza benshi b'abana iyo muganira kugira ngo ababyeyi nabo bari ku gitutu urumva ngo umubyeyi urasanga ngarareba nk'ibintu wenda muhire keva ashobora gukora akareba ibintu muhajiri yakora akareba ibintu hano n'inzima yakora akavuga ati umwana wanjye nawe ugomba kubikora ku bintu bwiza ugasanga akuyoreye umwana namuzanye kandi umwana mu by'ukuri umupira ntawe ukunda umubyeyi akavuga ati umwana ashaka kumushaping akavamo umukinnyi kereva akavuga ati umwana wanjye agomba kumwataka kereva izo mbogamizi nk'abatoza uratubwiye ngo wenda ushobora kuba ufite filozofi y'ikipe ariko umubyeyi waka ugasanga wazi ko umuntu wese uje aho ngaho ari umwana uje gucunga ruhago sibyo ubundi ababyeyi mukorana gute iyo pressure urabizi murabizi ko bayigira ababyeyi bundi mukorana gute kode baba yatubwiye ati ni ibintu by'uruhererekane ntabwo uri buze uri kereva ngo utoze umwana kwirinda ibintu byo gutukana ngo utoze umwana nyine cyo bita indangagaciro za sport numara kuzimwigisha nagere babasanga wenda nyina na se nibyo bari gutukana bari guhatana ibipfunsi batukana ejo agaruke bya bintu bamwigisha byasubiye kuri zero urongera utangira umwigisha indangagaciro ubundi iyo pressure ababyeyi banze tubwire niba ko kibaho unatubwire ubundi mwebwe nk'amakipe y'abana mukorana gute n'ababyeyi uburyo mukoranamo babumva filozofi yanyu cyangwa bo bashaka kuvuga ngo umwana wanjye abe nka kanaka akabona umwana we muri image ya Cristiano Ronaldo okay urakoze Saddam ni ukuvuga ngo wenda mbere y'uko nsubiza icyo kibazo warumbajije buriya iyi korona itwigishije ibintu byinshi cyane njye nka Claver naricaye ntekereza kuri n'igitangira nko mu kwa kane ukwezi kwa kane kugitangira njye ndicara ndeba ahantu hahuriza abasportif muri rusange ba football so ndicara nkora group ya WhatsApp cyangwa abatoza ba premier division, deuxième division n'abatoza b'abana kuko njye nareba nkasanga umutoza w'umwana aravunika cyane kurenza abatoza ba pro muri ligue 1 ni ukuvuga ngo ndabatse ko twe twirirwa mu bana tukavunika ugasanga nk'umwana wowe ushimishwe ko wazamura umwana tu
ukazamura umwana ariko yagera wenda muri academy ya pere ugahita wibajyana ko nawe yanaciyemo yagera hejuru ugasanga wowe ushimishwa no kwitwa ngo umutoza mwiza niba uzamuye umukinyi ageze premier division iyo naguciyeho nta kindi kintu yakumarira kuba ati umutoza mwiza nijyo shimwe nyine twa nicyo kintu tumaje kumenya so yo group nyita Rwanda Football Exchange description ya we can start at the grassroots to the elite tugomba gutangira kuba kiri bato tukazamuka so birankundira ngira namahirwe nyine nciramo president wa dream team Kayisire Jacques ndamushimira vraiment yaradufashije cyane ari ibintu yaranakora cyane hari ibintu byinshi cyane yadufashijemo ni umuntu usoma cyane arasoma bamuhire hasane barimo none tukayatugira topic tukaba dufite nk'umutumirwa tukagira topic umutumirwa wa mbere nazanye ni data technique akiriho Hussein topic yari football development dusobanurira akadusobanura bahamimo basetepe bose mbashiramo bagasobanura tukabaza ibibazo byinshi cyane so ahantu rero nabikundiye nuko abantu twe tukimura urujijo tudasoma ariko tumaje gusoma ukamenya ngo filosofi ya mini spoke ni iyi ukamenya ngo fegwafa strategy yayo mu mwaka wenda muri uyu mwaka ni iyi ibyo bintu byo byaratwihisha ariko ngutumaje kubimenya none ugasaba gukora ibintu none wenda ngiye nka Claver nshinze equipe agace football academy ndavuze ati fegwafa izamfasha cya mini spoke kandi muri strategy zabo nta birimo sibyo wowe ntago biri muri gahunda zabo rimwe nigize agera nyigiko tugikora kuri tapi nako kantu nyine narakababwiye wari president Fegwafa nzamwita Vincent de Gaulle araza nyine ubwo sinza abana yari gutoza yarafite abana benshi cyane kuri tapi yatozaga ari president yarafite n'abari kumutoreza nyine kuba kuba ku na academy kiwe asanga nafite bare ebyiri sitarimo umwuka ambwiye iryo jana numva nakiza ndabati ko yarafite baro nyinshi cyafite ikintu bita igikoresho ndamubwira ati se wanyihereye ndamubwira ati nta nuza nta pompo mfite ati hano hose amapompo abarimo ndamubwira ati se perezida kubona afite bare ebyiri muri abana wamaye wenda na baro n'ebyiri arambwira ngo no ibi urimo ni inyungu zawe mu by'ukuri njye narababaye ariko aho namenye strategy za mini spoke cyangwa se za FA sibyo nahise numva yari afite rezo kuko arabizi niba ushinze academy ugomba kuba ufite buri kimwe cyose nk'ubungubu twebwe twe tumaze iminsi tubikora nk'aho nyine ari ibintu byo kwishimisha ufasha umwana kubyumva ntazamuka uzumva ari inuza ariko until now namaze kumenya yuko ari business ni business ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo urafata umwana ngo okay niba uri muri business nanone ugomba kuvuga ati nihenda akorera sibyo ukibaza bya bibazo byose wamara kubyiba none ukamenya filosofi ugenga inzu yawe ugiye gukora ni ukuvuga ngo rero aho twabimenye rero ibyo ngibyo twabimenye habayeho na deba nini cyane kuri group Kayisire azana ibitabo dusanga twe tugomba kubikora as business dusabwe yaranadusize cyane twe we yaradusize cyane kuko arasoma ariko twe ntango tubizi so niyo mpamvu rero nkurikije ibyo wari umubwira ni ukuvuga ngo twebwe nk'abatoza b'abana icyo twifuza nyine nuko abana batera imbere ariko nanone tukagira ikintu ababyeyi ariko babasimbutse yes aha ababyeyi none usasa harimo ababyeyi yes harimo ababyeyi bamwe babyumva harimo n'abatabyumva kamera aho ngaho hari umubyeyi uzi ibyo binagiyemo hari n'umubyeyi uvuga ati umwana wanjye abaye ikirara sibyo ariko garo ababyeyi bagenda babyumva hari ngiye nkunde wa mubyeyi uza akavuga ati uyu mwana ndashaka kumubona yabaye muhajira sibyo njye niwe nkunda kubera iki filozofi yanjye niyiwe biragendana umwana noneho basigaye hagati y'umutoza n'umwana umwana rero umubyeyi azanye umwana avuga ati coach uyu mwana ndashaka ko umunkoreramo uyu mukinnyi munkoreremo Nsabimana Eric Zidane ubwo mbere yuko ngaruka wa Claver Demba
intambara izavuka niba Claver ku muhanda avuganye n'umutoza ko uwo mwana agomba kumukoramo Hakizimana Majid bagira mu kibuga Claver gasanga mwana nta gipasa iyo ntambara bazayisobanura gute iyo ntambara nyine azaza mu konfurira birumvikana birumvikana kwera ko ushaka no kumuzana ugasanga uwo mwana none mbere ntambire nta n'impana afite sibyo nta nubwo bikunze kubera ngo buriya ashobora kuza nibura ashaka kaba muhajiri ugasanga bawe umunyezamu aho urumva nyine ushaka niba kugwita utibena iyi modoka bigenze ku nuko ahubwo tereka amapine aya hatika dukoresha ipine rimwe akuka mu modoka nyine igenda ubwo nubigira bambare nyine kugira nyine mu modoka ariko navuga nti niba umwana umubyeyi ashaka kumuza akavuga ati nge we nta nubwo byitayeho ati nge ndashaka kuba umwana atera imbere akaba nka muhajiri nibyo nshaka none nkawe nka Claver mutoza muri rusange urumva wowe uri kuri tere ubona ibijya mbere umubyeyi ashaka no kugaruka gufata feedback cyangwa akunda abatoza nabonaga bagenda baganira n'abana ababyeyi b'abana bakabasura no mu ngo ushobora no kwereka umubwira uti nyine urumva umubyeyi kugira ngo azabyumvishe ntibisho ntibiragoye ariko nese bagumya nyine gufata umwana bakora akahita ataha cyangwa se agasiba imyitozo nyine urumva kutumvikana bibaho ariko nta bundi buryo buhari ni nk'ahantu hose kandi umupira si nk'ishuri ngo umuntu waba ati basi najya apfa kuza yicare ngo nta hantu ho kwihisha oya umupira ugomba kubamo ubyara umusaruro waba ukawumenya waba utawuzi ukajya mu bindi ushoboye ukanabivamo hakiri kare kuko si ikintu wavuga ngo bizagera aho biza ku bintu bishoboka none sikirize ya mbere wera ku batoza bavuga ko ari ugufunga baro nyine umwana amenye gufunga wa mupira akawufunga ibindi noneho wenda bikaba ibindi umutoza agenda ubwo rero numva umutoza nyine abona ko ari ibintu bidashoboka nk'uko no mu buhanzi umuntu atagukundira hari n'ahandi ugiye mugama ntabwo ari ibyawe ukaba wayivamo ahubwo waba ubwo umubyeyi unyumva umutoza nakubwira yuko uyu mwana byanze ntuzajyana ahandi twarimo tuvuga tuti umubyeyi akuzaniye umwana arashaka ko aba umwataka nyamara ukabona umwana buri gihe niwe ushaka gusaba imipira wamukoreye kose umupira akaba arawuryamiye ushobora kugenda ukumvisha umubyeyi ukuntu umwana yaba umunyezamu akagukundira so kumva wenda nyigikomeza turashaka kureba ubundi turi kugira ngo tugire ahantu abana uburyo bahita babivamo bakagenda ntihari ushaka kujyana umwana umubyeyi ukamubwira ati umwana wawe mbanaje kwereka kuba umunyezamu pe n'amaguru afite ukuntu ameze n'uburyo akomeye intoki n'uburyo imipira yose ashaka kuyigwira reka tumugire umunyezamu Claver ntihari umubyeyi ushaka kumubwira ko umwana ugiye kumuhindura agahita avuga ati reka naze ubwo byanze ikintu cya mbere nk'umutoza wo gukora nanone biterwa n'umwana imyaka afite ubundi bakubwira ko muri grassroots munsi y'imyaka 12 umwana ni cyagiye ubaha baro bagashaka ibyishimo bagakina nta bintu byinshi cyane nyine muri iyo myaka biba bigomba kubamo so uko ugenda rero noneho ubareba ugenda ureba buri mwana kandi nanone muri iyo myaka burya umwana ntabwo aba yakamenye ngo nzakina imbere nzaba umumediyateri nzaba umugaridiye ni cya gihe umwana akina yaro agahita bati koci nshaka kujya mu izamu ugahita umubwira ati jyamo si byo noneho iyo bamaze gutangira kugira imyaka 13 kuzamuka nibwo noneho ugira ute utangira kumenya impano y'umwana kuri ya myaka 13 umubyeyi arashaka ko umwana w'umwata aha ariko wowe usanze ikintu cya mbere umubwira umubyeyi si byo ikintu cya umubyeyi umubwira urabimusobanurira akabyumva ukamubwira ati barabyumva bamwe nyine si byo noneho umubyeyi ukamubwira ati umwana bishobora gukunda cyangwa se bikanga ashobora kuba umugaridiye ashobora kuba umwataka ashobora kuba umumediyateri byose ukabimusobanurira kuko hari ababyeyi b'abasimu bamwe baba babizi babikurikirana hari n'ababyeyi nyine aba uyu ubimubwiye akabyanga bigenda bite ibyo ngiye yoka ntabwo yambaho nanone si byo niba umwana umubyeyi nyine amuzanye bamubwira ati wenda akakubwira nk'ayo magambo n'urugero ati umwana wanjye nshaka ko amumwataka cyangwa se wowe ikintu umubwira amubwira ati reka nk'icyumweru kimwe ndebe none iyo ubonye umwana abizi kwanze icyambe mumwereka ni ukubikunda ahari umubyeyi n'umwana akabikunda si byo hakaba DNA discussion negotiation agreement umwana ukajya umuganiriza mukagirana ikiganiro ukamubwira ati ibi ukajya umuha n'ingero ziri tipike ukamuganiriza mukajyana ikiganiro bizana b'iki gihe nta ngufu rusa ni ukuganira
niyo generasiyo igezeho kuko uforosheje byaba birangiye yahita nabivamo akigendera. So mukaganira none umwana wabona uko agenda yevurewa none ko nakubwiye ngo biterwa n'imyaka, kuko nge nabanze n'umwana uri mu myaka 15 umbwiye ngo ngakira n'ahantu wende yakinye na hamwe biba bigoranye kwevura uwo mwana. Ariko uyu mwana mutangiranye muri ya grassroots ku myaka 6 kugera kuri 12 bimenya icyo umubwiye aracyumva ukamubuganiza ko bati bizaza. Njye mfite abana benshi cyane, njye naguha mwana kinyi imbere biranga, ukinisha kabiri biranga, ajya mu izamu biranga, ariko akaba ari ku rwego rwiza. Kubera kwa kuntu wowe ugenda umuha icyizere cy'ejo hazaza, akazavamo umukinnyi. Mfite ingero nk'eshatu muri ekipe yanjye. Niyo mpamvu rero icyo gihe umwana iyo ubonye icyo cyambere yabikunze, icyo ni icyambere, iyo abikunze byanze bikunze biraza. Ariko iyo atabikunda tujyana kabiri umubyeyi we ati papa ati kabisa nabonye bitavamo umwana ntabikunze araza akicarira buri kanya ahora yasohotse gutyo. Reka duhere kuri Demba basasi iyi akandi kantu tumaze kubona uko kugira ngo umwana bano bana tugenda tubona kubona kuvuga se nisohokinaga kwa Claver ati byagenze bite ati byaranze. Demba mukanya Claver atubwiye ngo zino centre ni business, siko bimeze? Iyo byabaye business nta mwana bazamufata gutyo gusa for free. Claver umubyeyi ntagomba kugira akantu atanga. So biterwa n'umubyeyi uko byagenda kose, nuvuga ngo iyo bigiye guterwa nizo ni negotiation, ariko ubundi mu nyandiko umubyeyi bagomba gukontribute kugira umwana we yigisha umupira. Ndabona kuvuga ngo mu magambo make nge nkurikije ibyo twize muri corona, si byo twabikoraga nabi twabikora. Yes, twa umwana nshobora kuzana umwana wamushiki wa cyangwa se umwe ku muhanda nkamuzana ati mu mutoze ngataha naki nta kantu k'agafaranga nsize. Ni ukuvuga ngo niba nakubwiye ngo biterwa hari ababyeyi babakene, si byo? Ashobora kuzana umwana ukabona umwana afite tara, si byo? Akayibura icyo gihe umwana uramufasha. Ariko akaba hari n'abandi bana bakubyumva bagomba kwishyura. Ariko nanone ahantu twaje kwibaza umwana niba agiye kwiga materinere ibyo mu ishuri muri class arishura, umwana niba agiye kwiga secondaire minerval twageze kuri icyo kwishyura. Rero dukonfirme ko kugira ngo umwana aze gukina muri condition nziza nuko bagombye kwishyura. Deka njye kuri Demba, ndakugaruka nta kibazo. Demba tumaze kubona ko abana abenshi bakina mu academy ubugomba kwishyura, kuko n'umubyeyi yatanze amafaranga akavuga ati Claver nkuzana umwana wanjye, umwana agatavuga ati ko mama njyewe ntabwo banshyiramo ngo nkine mba ndi ku ruhande, umubyeyi yakwishyuye mwabwo miswi. Demba abana bakina muri za academy z'i Kigali adafite se wifashije cyangwa family yifashije yakina? Mbere na mbere biragoye kuba yakina, impamvu ni iyi ngiyi. Ama academy tuvuge ko ariyo nzira ya mbere kuri ubu mu Rwanda, wenda iruta izindi kugira ngo umwana agaragare. Reka tujyite amasantre. Amasantre, reka tujyite santre. Kubera ko dukoresheje wenda ibindi bihugu nka Uganda, umwana ashobora kudaca muri santre wenda kuryo buhamba, ariko kumva nyine amaze gukina imikino myinshi muri primaire na secondaire. Iki ni icya mbere, wenda akaba ariyo nzira nyuramo. Ariko mu Rwanda umwana navuga yuko santre aturutse aha, kuko n'uburiya na buriya na APR academic APR ntibagufata uvuye ku muhanda. Baravuga bati uvuye he? Ati mvuye kwa Sami, mvuye Nyagatare kwa runaka, mvuye kwa padri wenda nuza inyuma iyo ngiyo. Urumva ibintu bigiye bitandukanye, urumva ufite ahantu uvuye, bivuze yuko ahantu hari ukuntu wahageze. Urahava ujye muri APR, uve muri APR ujye ahandi, urumva ni step by step kandi zifite zizwi z'ukuntu winjiyemo. Wenda nka ndayishimiye Celestin, ndibuka ko bakina wenda twe twari munsi yabo, kuko nakina na Regina yasemwe na Jabel. Urumva ko ku munsi twishyaga igice cya 50 kugira ngo dukore umwitozo, padiri agatanga amafaranga, none twe twishyura ubutuhembo umutoza. Wemba umutoza yitagaruza ibiza tukamuha 50, yabyara imyitozo 3 mu cyumweru byaga ari 5. Urumva nyine hari icyo byasabaga kugira twinjiremo, umutoza afite ntabwo yakinaga cyangwa se ukajya kwahirira umutoza
kugira ngo kugira bigenderemo urumva ko hari ikintu bisaba icyo kintu rero hari abantu nyine kerimena hari abantu gikuramo hari abana kivanamo kubera ubushobozi kandi ugasanga urwo rukundo nyine rw'umupira cyase rw'ubwitangira ufite bake ubushobozi ko umwana ufite baro ari ugasanga iwabo wenda birira rimwe ku munsi ukaba utamwitangira bivuze yuko udafite biragoye nuko nubwo abana bageze amahirwe ko basanze wenda abatoza hari ibintu badasobanukiye nkuko yabivuze ari byo wenda bari bibeshyeho cyangwa bakoraga business nabi urumva kwitangira nko mu myaka 10 ishize hari abantu tari kuba tubona harabuze tari kuba tubona ariko kuri ubu ngubwo urumva ko ni business no binjiyemo navuga ko udafite ubushobozi mu byo udamufite ubushobozi bizagorana nkuko yabyi nkuko nyine umutoza yabivuze Claver maze ngewe uko mbitekereza no ntubu ngubu magingaya kubera ko nzi ko hari gisanga umwana afite impano yaba batifashije sibyo kubera ko akenshi bizajya bisa niba byabaye business umwana azajya yinjira ko yatanze amafaranga inscription yo kwiyandikisha n'iki byose kandi niba twamaze kubona ko abana hari abana bafite impano niyo narebye no mu kipe cy'igihugu abana benshi abantu bakina mu kipe z'ibihugu zikomeye cyangwa yaba namavubi abenshi ntago bava mu miryango yifashije bose tuba tubaza ahantu bavuga bava ugasanga n'umutoza abantu batoza bakaze tuba tuzi mu gihugu arabwira umwana wabo urya kabiri ku munsi wabo uvuga ngo njye amazi sindi buyanwe sindi umwe jibu ndashaka inyange ubusanga nta mupira adakoraho Claver niba tuje gusanga ko abenshi mu bana iwabo bifashije usanga impano yabo iri hasi no kwa kwihangana kwabo kuba ari guke kuri ku mpira kandi batugwe ko football ari kwihangana kandi twatanze ko abana utihanganira gufata ifunguro rya saa sita ngabe yarijya saa munani ntabwo yakihanganira izuba rya saa saba rya Kicukiro ntimuzasanga muri mwarabaye nka creche abatoza nka creche zo kuvanga umusigara n'abana ababyeyi bagiye ku kazi aricyo kizatuma tutabona abana bari kuzamuka mu makipe dufite ya elite twibeshye ko mu Rwanda nta mpano zihari ahubwo aricyo kibazo cy'ubushobozi no kuba abo mwaka wa mutoza batari kwinjira neza muri izo business usanga muri gutoza abantu badafite impano bigaragara ko muri abatoza wenda badafite iyo skills yo kuzamura abana ahubwo ari systeme mwaguyemo mutazi okay urakoze mbere yuko urukumbaza kunangiye kukubaza sada bari guranga bar originali ntago yajya mu 1945 1945 kona mhm shazibre bibs zahend okay none se arama centre cyangwa se ama academy sibyo utekereza ko yabikoresha bivaye kenshi usanga ari partnership wenda bafitanye n'amashuri yo hanze cyangwa se ugasanga ni business bakoze abana nyine bakishyura twebwe icyo dushaka ngo bishyure ariko tubone n'abantu bavamo baze nyine bakizwa ngo uyu mwana yaturutse wenda muri dream team ari gukubita tubone nk'uko tubona Dominique ari kubikora tubone nk'abandi nka Dominique nka batanu tubone nk'abasare nka bangahe urumva ariko icyo dukeneye nyine ababyeyi bishyure ariko tubone n'abana twebwe icyo kibazo dufite si cya binjira mu za centre santire ziri kubyara iki ababyeyi bari gutanga amafaranga kuki atari kuza abana nyine bashayininga aza ari nka Sufati atera umupira aza ari nka Rashford atera umupira aza ari nka Aaron Okero nibavuye mu masegonderi abo ngabo kuki tutababona ntishobora kuba ari umwe muri gutoza abana badafite taraho ariko bafite ubushobozi bwo kwishyura wenda mu magambo make icyo ngiye nakubwira ni ukuvuga ngo nkanjye nka Claver uhagarariye Agaciro Football Academy sibyo iriya kipe amafaranga nayitanzemo cyangwa se wenda nyitanzemo ni menshi cyane atazanagaruka sibyo twatangiye nyine abana ari ugukina football follow abana bagakina tuzamura tara tugeza duhindura gahunda bavuga ati ni ukuzamura umwana w'umunyarwanda ariko by'umwihariko dufatikanyije n'ababyeyi babo kuko hari uburyo twe twabyumvaga twumva ko niba tuje muri iyo gahunda wenda minispok hari ikintu igenera amasantre efe hari ikintu igenera amasantre tugezemo dusanga ntabwo ariko bimeze kubera kudasoma sibyo ariko aho twagiye tumenyera gahunda ukuntu bimeze baro nibuze niba mfite abana 60 byibuze baro nkeya zagombye kuba nka 15 sibyo kugira ngo buri mwana wese atahishimye kandi utamukinisha mungana ibara bya ikindi kibazo niyo mpamvu rero ugomba kuba uri stable y'ibintu byawe
ibyo byo kuba wenda ngo umwana nkanje mfite filosofi y'agaciro yacu tugenderaho nge ndafata abana mbace muri kategori ababyeyi babo tuziranye nge sinca gukora ikosa nanone byo gufata umwana ntazi umubyeyi wiwe ntazi ngo umwana abaye hute ese uyu mwana godo yayibona ese uyu mwana twamukura fundraising nk'abana nka ekipe yose niyo mpamvu nge nakubwira ati iyo umwana mubonye impano nge mbere yuko tugira icyo tuvugana kwatishiramo umwana tureba nawe umwana afite tara havati se amafaranga nana wayabona wenda akavuga ati ni ngucya na gucya tukajya mu negotiation tukagoragoza ariko uyu mwana afite tara ntango amuvutsa bwa bukene bwiwe uramufata ukagoragoza ukamwigisha ukambwira ati nabandi abo bakinyi bose badimara bari abakene twumvishe story zabo usanga bari abakene ariko kubera kwihangana nababyeyi bakabafasha babigeraho niyo mpamvu rero nkurikije ngiye wenda filosofi y'agaciro twebwe tugenderaho nakuvuga ngo wenda twabikoraga nk'ari ibintu biraho ngaho nyine uyu munsi wabeshuje ukundi kwezo kabireka ariko ubu ngubu nyuma ya corona nitugira amahirwe wenda nyuma y'iki cyorezo no kubikora as business na apana ku bya bindi wenda ashiragamo imiyaga bikini swishuri inzu ntukenera kubaho ntukenera gutembera twebwe none tubikora nk'ibintu byo kwishimisha biraho ngaho urashoramo amafaranga yawe ntazagaruka barabana nanone dutoza aka kanyura mwana utamufashe ngo tube turi kumwe nubicunga neza barabana dutoza baba batinya umutoza wabo kurenza ko batinya ababyeyi babo kuko bamufata umwe entraîneur de catène niwe umuha uburere urabizi nanone iyi generation muri iyi minsi umwana ni inshuti na papa we ni inshuti na mama wiwe ariko nanone kuba ko umutoza mwiza n'umutoza ugira rigueur sibyo ukagira igitsure ku mwana ukamuhingero nziza ukamugoragoza ukamuha fitire ukamweka ejo hazaza kari heza kurenza ubu ngubu ukumva rero nanone ugiye dukomeje ndibuka turi muri iyo debate umutoza bita Deo atoza Academy ka Kiyovu iyo debate ni kayise iyo topic ni kayise yitwigishije haba ati none agenda tubaza utubazo Deo ati ahanga abatoza bamwe ngo bazanamo ngo indonke wabyumvise gushaka ibicere ariko nkurikije ibyo twigiye aho ngaho nahise nsanga turi no mu buyobe ahubwo namwe murabizi ko aho muganirira wenda uzabana batubarize kuko n'ikiganiro kigomba kubageraho ndabizi kuko kayisire n'umwe mu bantu badukurikira cyane namwe murabibona ko umusaruro nyine wa elite w'amasantire ari muto yes turabibona yes ni umubare muto ku buryo nabo batoza bakuru baruremesha baraza akavuga ati vrema biragaragaye ko santire nta gaciro nta gaciro ariko nanone ntibamenye ngo ese ayo masantire abaye hute ese bafite abaterankunga bayo sibyo wenda tuvuge urugero hari amasantire amwe nkuko babivuze ari mu ijabo sibyo muri asosiyasiyo y'ijabo hari n'amasantire ari nani yaho nkuko hari n'amasantire ari nani efe yes ni ukuvuga ngo rero ntango warenganya abo batoza birimo cyangwa ngo ahubwo birasaba guturuka hejuru ni ibintu byubatse reka dufate umwanzuro ni ibintu impamvu twe twaricaye turavuga ati se kuki tutabona abantu bava mu masantire Demba babyumvishe ko umwanzuro ari uko ni ibintu byubatse nabi ibintu byo niko bivuze ariko sinzi wenda niba twabisa nkaho none twongera tukabyagura bo bwabo nyine nk'abatoza abo bana nyine bafite nkuko tubizi ko mu mashuri hari gihe nk'ikigo kibona umwana w'umuhanga ariko ari umukene rektor akavuga ati ubuzigira ubuntu yatsinda turonkome nka eleva akigira umuntu ko abona ko umwana ashobora kuzahesha ishema nyine ikigo cye ashobora kuba uwa mbere mu gihugu ikigo kikavuga nyine akaba ariyo nyungu ya mbere sinzi niba hatariho nyine ndumva habaho nyine abana b'umwihariko umwana nyine udafite ikintu kuko natwe twaciye mu mbyo dukina ariko ukabona hari umwana nyine udafite namba ariko aturusha ukabona nyine baramuzi baranamwemerera bakaza hakabana n'izindi n'ibizindi serivisi ahabwa z'ubuntu nko kureba umupira muri sare ku buntu kandi twebwe twishyura nyine ukabona ko ikibazo impano ntabwo itoranya ishobora kukugwaho ariko igasanga iwanyu neza ntabwo amafaranga yaboneka ndumva nyine bwo habaho n'ibintu uzane na kesi z'umwihariko kubera ko bo numva bamenya yuko umupira w'amaguru niho hantu uri kuko mu mashuri ho biri hasi
mashuri biri hasi mu Burundi umwana nyina kina imipira myinshi akazamuka agacinye muri ayo masantre bagira namariga agira murane yabana urumva ho bitandukanye natwe muri Uganda Steven Mukwara ajya gusinya muri Vipers uyu ngusana aheza yashakaga yarabaye top scorer muri top muri Interscolaire urumva ko abandi bo bafite ahandi hano umwana yamenera ku ruhande agashobora kuba wende wabo batabishaka ariko yiga yagira kuri RDK ugasanga kimu piru kabi umwiza ibyo bigashoboka ugasanga hari uwanyura wende muri centre yanga akazamukira ariko twebwe umwana ne batazamuki nazamukira maho ngaho abenshi bafite indundo tuzo kunyura muri APR nyine muri mu ntare ibintu nk'ibyo ngibyo navuga yuko bo bwa burumva nibo bafite ikibuga anyina abatoza batoyi babana nibo bafite umupira w'abana yose nibo bafite mu biganza kuko umwana uzazamukira mu ishuri n'umundi za borose yo yakabiri yuko ubwo bafite sante n'umundi arenze nka capitaine wa under 15 yingi yavuye muri Eritrea Kennedy oya hari umutoya abangaba bavuye nuse Kennedy uriya yari umunyeshuri ariko ukabona uburyo barimo kumutwara mu nubwo muri centre nirenganya kabara mufashe guyo bavuga ati bwa pena yaramufashe bategereje nyine kuzabamagara ngo haje ikibazo cya corona urumva bo inzira yose ihari nabangaba bayifite mu biganza umupira waza ari ubundi kuko n'ubundi abikora agakina nko kwa kintu kipe cyo gubwo nabwo bugenye ishuri ryawe navuga yuko uko rebo bafite umupira mu biganza bazashyiraho na kazi ihariye sabo bana kushobora kusanga umwana z'umupira ariko nta faranga abyo urumva byamwirimina kandi turashaka kubona umwataka wavunitse washinye umupira mwinshi turashaka kubona umwataka usimbura bose bavuga turashaka kubona umudefenseri wikuba wendi itakurika sigara nko kuno wenda bamfisa ngo babikora cyangwa se bandi twongiye tubona babakinyi bakomeye atari ko tubonye umwana uza bafotora ifoto y'igice ukajyango kugurwa n'umukobwa barahari ugaza umwana akina umupira nava hasi ari kandi kumva ngo yanagageze muri ekipe ikomeye nka Rayon Sports cyangwa PL cyangwa se Police ariko washaka imikino yakinye ugasanga ntayo ahubwo ari kuzamurwa n'ubushobozi bw'amafaranga ibyo rero nibyo bituma nta mupira navuga ko ntabwo turi kubona wa mwana uri buce mu ntare azamuke muri APR ahita ajya muri Simba ntabwo turi kumubona ntabwo turi kubona nk'uko Centre ya Tupisa Mazembe bavuga yuko nibo njya kugurisha abakinnyi babiri bafite ubushobozi bwo kuvugura stade ni produits ivuye mu bana abo bana rero ntabwo bita kuri ntabwo hari ikibazo cy'amafaranga ariko hakaba n'iki n'abana bashoboye umwana ubona ubwawe ukinira PL afite imyaka 19 wamubona ukabona ko urumuramutse muhuye ntiwamenya ko akina football uri umukina football afite umwihariko umuntu wamubona kuko imipira imikino yabaye myinshi yahereye akina primaire yaramubana abana bakava Nyagatare bakajya gukina igisenyi kimwe cya kabiri agakina mu ishuri akagira iki ariko umwana niba ufite ngibihumbi 500 byo kwiyandikisha umwana ngo leta azamuka twumve ngo ageze angaha ngaciye muri marine ariko wabona umupira ukabona umupira uri munsi y'amafaranga ari gukoresha Claver twanzura rero twe twakoze analyse cyangwa se sengu zidusanga koko amasantre ntago ari gutanga abakinnyi mu rwego rwa elite biri guhera muri grassroots ariko twagera kuri elite abakinnyi ukababura pe turagira mu niba ngo hari amakipe yashinzwe muri za 2012 y'amasantre ariko tukagira demi 20 nta n'abakinnyi batatu bazima bafite muri ntunzi urumva n'iki ni kibazo hanyuma Claver mama segonda 30 nyuma yo kwiga watwemereye ko nubundi umusaro kuko ni ibintu bigaragara ntaho hari nyine muri elite mugiye gukora iki nk'abatoza noneho nyuma ya covid mugiye gukora iki kugira ngo noneho twe dukeneye nimushaka umwana muzamuce miliyoni kugira ngo mwandike ariko twe dukeneye abakinnyi ari hejuru ejo umuntu atsinda igitego Eritrea hano cyangwa Ethiopia hano ayikuremo twumve ngo wenda ngo umwana wavuye mu gaciro cyangwa wavuye muri dream team mugiye gukora iki mu segonda 30 kukwere ko n'iminota yatujyana urakoze nge ntekereza ko umunsi buri mutozi cyangwa se buri muyobozi wa centre cyangwa se academy yumvishe ko agomba kubikora as business bizatuma n'ababyeyi cyangwa se n'abantu bose babiha agaciro mu gihe wenda hejuru hadaturutse wenda kuvuga ati reka dufashe amasantre cyangwa se academy kuko ni ukuvuga ngo nge niba nafataga abana 60 sibyo ariko nkaba mfite baro 5 ukumva izo baro ntacyo zizakora muri abo bana ariko ngiye nibikora as business sibyo abana wo kujya be 60 babe 15 bizatuma science nateguye ngewe igiye guhiba successful noneho mu masaha make bitume
bitume noneho wa mwana yimproving nani mfata abana 60 muri bare 5 ntacyo nzaba ndi kubesha abana n'ababyeyi babo kandi bafite target wa mugabo bivuze mu byo yakuzana uyu mwana afite target ku mwana azakina hejo none ugasanga bamwe bari kuburizwamo mu bandi babandi nyine batisha ko twese ntubifata as business niyo mpamvu uzasaba wenda niba nge nshinze ikipe wenda 2020 bizamfata imyaka 3 cyangwa 4 yo gutanga produit ikindi nanone niba hejuru nyine wenda nabivuze badafashe wenda umurongo ngendegwa wenda avuga ati reka tugire wenda support duhereza abana kuko n'ubu ngubu biragaragara no mu batoza bo hejuru barabyemeye ko hasi nta kintu dukora ariko nidushiraho umurongo ngendegwaho tugakorana na association y'amacentre bizadufasha gutera imbere kwa football yacu kubegwa igihugu none twanzura yo ku kibazo cyatuzanye hano ese abana bajye sibyo no kuvuga ngo strictire y'amacentre cyangwa se academy yubakitse nabi kubera iki biri mu kavuyo umutoza cyase umuyobozi barafata abana 60 ariko ibikoresho ntabyo nanaguha nakubwiye ngo reka nkubaze bari gura ngahe ibikoresho bya football niyo jezi wenda wambaye ikintu cyose cya football cya sport kirahenda kuri isi ya rurema ariko niyo bake beza ufavuga ati ni isaha imwe niba ari isaha imwe science yanjye objectif igezweho ikina none ubu abantu bose bamenye ubwenge ibibuga birimo birishugo ntango agace football academy nta kibuga igira iki kubuga dukorera turakishura nose amafaranga yavahe nyine bitabaye business twanzwe no kuvuga ngo abana bamwe byubakitse nabi amasante yubakitse nabi ikina none abana hari abana baba flop kubera iki kutamenya vision yabo ngo ibe successful wenda abyishamo batuye uyu munsi ni bibi uyu munsi ni byiza ejo bizari byiza kurenza uyu munsi ejo ndazari byiza kurenza indi minsi yose akomeze akotane yihangana urujya naguye bizimana yanik ya yarari muri giti kinyoni ngiye ndi muri pepenyere ndumutoza aka muri pepenyere akura mwana yarakoze bamugisha jiribe niba abana nta gucika intege bura mugisha n'umusimbura w'umupeti bitagarongaronga yaramurushaga ariko kubera kudacika intege yarakomeje arafurusa n'Imana wenda n'amahirwe wenda y'umuntu n'amahirwe nayo bujya arakonta muri ubu buzima kuko bara wenda bari gutera Premier Division ntangiro bara abakinnyi beza hasi Deuxième Division yes no kuvuga ngo amahirwe arakonta abana bamwe nta ntego ihamye ngo agume kuri icyo kintu no kuba Centre Academy zubace ku mucanga cyangwa se wenda ngo zigira ahantu zihurira okay ijabo ni byiza urebye na president wayo ni umuntu ukora cyane ubone ko afite gahunda nziza ariko nanone hari yindi level atari yageraho kandi nanone kuba twese tutari mu ijabo harimo bari mu ijabo abandi bategamiye ku ijabo nabyo ukumva ni ikindi kintu ikindi nanone n'amarushanwa y'abana bari make umwana niba FA iteguye yes none ugasanga niba FA iteguye competition ni rimwe mu mwaka ntango ari competition wenda yari imwe mu kwezi ngiye ngo nabyo turabiza none ugasanga nanone reba hari championnat cyeza 85 gucyo bakuraye ya Delecas iyo championnat twaje gusanga itegame kuri FA nane member Football Association iriya championnat yongeye kagaruka impano z'abana zakongera zikaboneka umwana urabizi nk'iburayi baba bavuga ati umwana yakinye matches nizi ariko nk'ubugiye ukabaza nka Jabir Palmeiras iwe nyine guhera mu bwana bwiyo wasana n'ahantu byanditse ntaho byanditse nyuma utwemereye ko mugiye noneho gukora ibintu kuburyo tuzabona abana mu myaka 3 iri imbere bavuye mu masantre nyuma y'iyi corona niba dufungura uzabona ibintu byinshi cyane mu bana iyo groupe nashinze ngiye ni y'abana iyo weshukaza n'ibintu byo hejuru tuzadugukubita remove nuko bimeze n'iby'abana kandi ama batoza bakuru ari abarika cima imana baraza bagatanga ibitekerezo barekirasa bagatanga ibitekerezo baruremesha bagatanga ibitekerezo uko babyumva none n'abato no kugira ngo n'abatoza b'abana ukumva twe tubikora nk'aho tubikunze sibyo
ariko ugasanga umutozo w'umwana atinya nka Eric nta kintu yajya kumubaza kezwe nangaje w'umushapu ndagenda nyine nta mutoza numwe muri Rwanda eh nkambwira ati niba nshaka kumubaza nkamubaza kandi nkava akinsobanura icyo nashaka kumubaza niyo mpamvu nyine nashize iyo groupe ivuga ku bintu by'abana gusa duhere ku bato kugira tuzamuke urakoze cyane Claver eh namu rakoze okay Demba ba nawe dusoza uwe wumvishe ko ikibazo twibazaga nk'abanyamakuru cyangwa se nk'abantu bakurikirana umupira n'undi kihari ntagari byandi bivanga batoza ngo ngabatoza ngo turabakasa ngo turagira gute urumva ko ikibazo gihari n'umuti wacyo hari ahubwo gisiga no kugira ngo babikosore tubona abakinyi benshi muri elite comment yavuze ngo Claver soza yavuze ngo abatoza babana babazwa n'abatoza b'amakipe makuru babaza aho asa turi kumwebwe kuki ntabakinyi mutuzanira aratubwiye ati hari cyo sanga umutoza w'abana yumva agira complex inferiority kumva ko ari hasi ntabe yakigira umutoza wa elite icyo kintu nacyo ntabwo nari nkizi none se ibi bintu wenda tubwiye ko bishobora kuba byaba mu myaka 3 turabitegereza aramutse ari ibintu bifite impinduka nyine twabitegereza kuko kuvuga ngo tugiye kubona abantu bava muri centre nubundi bavamo muri sonya tubabone twebwe bo twashaka niba ndi tuvuga nyine n'umwana utanga itandukaniro n'umwana nyine ushobora gukira umwaka akajyanga akajya cyase kabona ko ari umuntu ukuriye igihe byo twavuga ati ni abo abafashwe 2009 aba peri yatangiriye ishyira muri nuza mu academy kayo bari abana nubundi bavuye handi handi ariko bari bafite imipira myinshi mu maguru nyinshi cyane pe ugasanga umuntu habaga ibintu bya Kagame Cup bijya kuza ugasanga umwana ni mutoya ariko akinira karere wenda nka Muhanga ugasanga arazwi mu karere kose ariko se umuntu niba umukinnyi ageze muri APR niyo nkunda gufutanga urugero kuko wenda niyo navuga ko hari ikintu byari byubatse niba umwana agezeyo n'ahantu yaturutse abantu bari kwashidikanyaho ugafata Jaberi ngo yakuriye Nyanza kandi nyine ni ibintu bizwe urumva ntago yakinye ku bigo bahagije hari igihe umutoza mukuru ashaka kubaza ati ko mutaduha abana ku rundi ruhande wabitekereza ntago ndi bugiye ku rundi ruhande kuko Claver hari ariko hari ikintu twatekerezaho ese kuko akazi bo bakora n'ibindi bizaza nyuma karahagije ku umwana ari bugabure ari bugabura umutoza ari bugabura reka nshima imana reka nshima imana ibintu bari bukore no kugana no gutsinda umukino ibindi byo hasi wenda kuba yakuvuna ku nota 70 ni wowe nyine hari ibintu baramwigishije kiri muto bo kuko barabikora ku bigo buhagije kubyo batanga cyase abana bari bugabure barabashyira mu boko mazima ariko barabatanze barabahaye ibyo bintu nyine umwana wari umukoresheje cyane sinzi niba uko yakabaye umwana akora ari ugere ku rwego kuba yakora yakina umukino wa mbere hano mu cyiciro cya mbere niba byari bigeze kuri icyo gihe icyo nyo kiriho nakiri kimwe umuntu yakibazaho ubwo rwese azagenda yisuzume ni kintu byiza ibintu avuze by'uko wenda corona nitugira amahirwe ikarangira hari impinduka zizaba ariko ubwo nyine ni muri uko kuba natwe tuhita tubibona mu myaka 3 tubone ekipe ifite hari nkura mwataka ngo niba ari ni serunkuza wa mwana wagiye muri Heroes waruvuye muri APR wagiye muri Tanzania atsinze ibitego ni ntuza nyarugabo nk'ubu ngubu urane ukuntu yazamukaga ntabwo uyu muntu ari umuhanga bitinda kumenyeka uko yazamutse muri wese ahita muvuga ngo nyarugabo ariko navuga niba ari n'ubundi dushaka umuntu agutsinda ibitego bakavuga ngo Haruna ngo Fabregas ngo iki ese kubera iki uwo Haruna na Megi aribo bantu n'ubundi bakirezisita kandi barishwa abasaza aho ntibyaba gukuru hano ntabari kuzamuka bazamwa ku hasi bakina ibintu byoroshye kugeta bagera hejuru ibyo nabyo nibyo gutekerezaho ndumva nanjye icyo navuga Yes cyari kiganiro rero cyo kuganira ku ngingo yo kuvuga ngo ese abana bajya mu centre bagakina buri mwaka tukabona amakipe ikipe ugasanga ifite abakinnyi 50 ariko hashije imyaka 3 ntubona umwana avuye ahandi tukibaza ngo abakinnyi bavahe twari twakiri rero Claver yatubwiye ko bigenda tureba imbogamizi zirimo tureba atubwira n'uburyo kiwenda babikoraga batabizi ariko ko bagiye kwisubiraho icyo kibazo twibazaga none nabo bari bakizi tugure twagize amahirwe abwo rero kigiye gukurikira nuko tugiye kuzategereza resulta yabyo iyi rero ni box to box twe turi half time Peter's Bakers abahanga mu gukora ibikomoka ku ifarini nka cake cookies imigati myiza mu Rwanda hose babazaniye service nziza waba ufite ubukwe anniversary birthday cyangwa celebration iyo ari yo yose Peter's Bakers bagukorera cake mu gihe gitoya ugahita uyibona dufite na baking professional training program y'amezi 3 ugasoza nawe wakwihangira umurimo
wadusanga Kimironko imbere yaho kiye irangirira cyangwa ugahamagara 0786 04 83 92 wanadusanga kuri @petersbakers.com no kuri Instagram yacu visit Peters Bakers. Peters Bakers, it's me, I'm delicious.